Waguze moto? Oya, kiriya ni ikigare cya Devota, ngo ni ik'umuriro, ngo gitwarwa n'umuriro. Gitwarwa n'umuriro? Kimaze kumugarikako. Ngo natinyuka. Genda utware. Nike? Genda utware. Wasanga ari icy'abaturage. Genda utware turebe. Ucunge kitagwanyoko mwa. Ariko Dore watwaye byinshi. Eguka igura neza se dore. Ni nka moto najya ntiwize motora. Twara urebe niba ukibasha, urebe neza kitagukura amenyo mwa. Gikora giturukumbaza. Mama Watwaye. yangu, game over. Devo tamuretse afite ibyari. Twara niba ntumbwiye ngo uzi gutwara moto. Ugashabuka yabaye ati undebere, undebere, undebere. Rero ukuntu byagenze, abarambwiye ati rero kubera ko wakerewe ugiye kumanika amaguru. Waramanitse? Byibuke mfite ikijumba mu mufuka. Na sosoma. Na sosoma. Umuhungu wa Gatarazitse ngiye kumanika amaguru, ndagiye nkubise akaguru ka mbere hejuru. Nkubise akaguru ka mbere hejuru, mpita byibuka mu kandi kaguru ko harimo sosoma n'ikijumba. Nuko none umwarimu akazabona se kuba umuntu atari kumanika akaguru, byagenze bite? Manika avuza n'inkoni abakubise hano, ndavuga ati yampaye nka data. Byakomeye. Byakomeye, zamuye ukuguru. Noneho njye sinzi ukuntu byaje mu bwenge, ndavuga nti rero wenda nindamuka mfonsheje ntabwo bimanuka. Naho kumbe bihaye iki? Bihaye inzira, bihaye inzira. None ukuntu uri ikiwerewere, mba ndafonsheje, zimanitse ukuguru. Nkimanika ukuguru, nkumva uruntu ruturutse mu mugongo no ku mutwe ngo po. Icyajijumba mwana mama. No, ngo ni cya kijumba. Ikijumba kimaze guruduka, abanyeshuri bose ngo yampaye inka. Noneho njyewe nahagurutse ntari kugira ute, ntari kureba abanyeshuri bari guseka. Aho kwireba cya kijumba. Nahagurutse ari kubitije kuri murarunywere bari tukigana. Mwari mukigana? Ndebe niba ari gushinyika nawe, kuko numvishe mbabaye. Nkubise amaso mbona umwana yaje yari afite impingikanye. Ariko hari Mbona iryinyo rimwe riri kureba hano n'irindi hariya. Cyarisekaga neza gusa nubwo cyari gifite imihengekano. Akagera mu kanwa h'umukara. Cyane. Noneho rero mu gihe bari gushinyika bazi ngo byarangiye, bagiye kubona babona ifu, bagiye kubona babona ifu nayo irahurudutse. Itangiye gutumuka. Iratumutse. None aho umwarimu abera mubi, aho kugira ngo amuhagurutse abwire ngo jya kwicara, aramaguru ngo ufate cya kijumba ngo ukirire imbere y'abanyeshuri. Aka gakoti nagakuye muri Afurika. Ehira. Niko nazanye pe. Eh. Buriya nuriye uko. Hanyuma iyo nkweto yo. Ewe mama yewe. Wari wagiye? Witi mpaye inka. Ariko kamuga. Iyi nkweto ntuyivuge nabi. Ko twageze mu gihugu kirimo ibiryo, twagera mu gihugu kirimo ibyo kwambara, ukaba wambara, ukaba ucyambara iyo nyusi wajyanaga kuragira. Eh? Shangi ikeneyemo pe, ubwo hari abantu bazi ngo narabimye. Uko mubizi ndacyari mushyashya muri Amerika. Umunsi uracyari uwa gatatu ndi muri Amerika. Reba amaze igatata we, mbega isoko! Kigira muri Edeni, kandi Edeni yaravumwe. Umva, mutarakomeza videwo, nshaka kugira ngo mwese aho muva mukagera, niba mukunda gufasha bene wanyu, murebe hano. Hano hari channel, YouTube channel ya mwene wanyu. Mujye mufasha bene wanyu, buri wese nagenda akore subscribe, bagira ibiganiro byiza. Ndetse mu minsi iri imbere nanjye nshobora kuzahagera rwose, muzambona. Mugende mukore subscribe, link iri aho hasi. Mwajya kuyisura iyi channel musoje iyi videwo, mwayisura aka kanya mukagaruka, telefone ni yanyu, ntayo nakuguriye, nta nubwo ari n'iya sosi ya nyoko, ni yawe. Hey, nimusoza iyi ni inkuru mbafitiye ku bantu bari muri Amerika, abantu bashaka gusevinga amafaranga yabo, abantu babandi babona amafaranga ukabona aragurutse batazi yagiye, badasevinze n'igiceri cy'100. Mbafitiye inkuru bigiye bitandukanye, ukuntu wagura inzu, ukuntu mbese ukuntu wasevinga muri make. Hano hari umubyeyi aragufasha mu kwizigamira, agufasha mu bintu bya insurance, ibintu ngo by'ubuzima, aragufasha ku buryo abana bawe umwe aramutse agucitse akakuvamo umuryango utazagira ikibazo cyo gushakisha ngo baguhe ubufasha. Oya, agufasha kugira ngo ubone ubwishingizi ku bana bawe, kuri wowe, kuri umugabo wawe, ku mugore wawe. Abantu benshi mujya mutandukana. Ubwishingizi bw'ubuzima ntabwo muzi? Simugira ubwishingizi bw'imodoka? Agufasha kubona ubwishingizi, ikindi n'ibindi byinshi byo gusevinga amafaranga yanyu. Mbese ibintu byose bijyanye no gusevinga, ibintu bijyanye no kubona insurance, afite uburenganzira bwo kubitanga, afite ibyangombwa byuzuye. Umushaka umwandikire, ngizo nimero, hanyuma agufashe. Hari ibindi na dukomeze video rata. Ase uyu ni umuceri, ni kawunga, izi mvuvu ziri kuva he? Ah, wenyine kashizemo ibikira. Devo! Devota! Akagoryi kari mu makira. Devota, akagoryi. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Uyu muceri niba ari ibiki mama? Yanyayemo se kandi biruma. Yamennyemo kawunga sinabimenya. Kagahwini nikazatugabura n'amabyi, ndakurahiye. Ibi ni ibiki? Tambuka se, cyanze ngukweshe bana aho ngaho. Kaka naje. Niko Deva. Uyu ni umuceri, ni kawunga. Ego nugutumura nk'izo mvu zawe utajya woga mu mutwe. Uyu ni umuceri cyane kawunga. None uri kubona ari iki? Oya, ni ibirayi noneho. Yajyana gusa. Ibi ni ibyo washyize muri uyu muceri ku buryo utumuka nk'ivu ry'abakecuru. Ntabwo mbizi bra, wasanga wafashe wari usigaye hasi wenda gushira, akaba ariyo mpamvu usa. Umuceri ugipfundikiye twaguze umaze iminsi 2 ukaba uzanye ivu ringana ritya. Ntabwo mbizi ukuntu byagenze. Genda imbere gahambe. Ujye umenya ukuntu ufata umuceri neza. Iyi ni kawunga wamennyemo, nta soni. Genda, va mu maso, genda. Ko gasa. Ngaho da, uriya ninde? Umuzungu se? Ko mbona imisatsi imeze nk'ibya muhungu wa Rumashanara. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ariko hari ntashonje. Uriya ni wa muhungu yampaye inka data. Yeee, muhungu wa Gatanazi. Rwiyema, Rwiyema. God have mercy upon us. Warambe, murambe, warambe. Genda rutashe. Ampaye inka data, ampaye inka. Suhuza mwa. Komera mwa. Komera cyane, amashongore ndakora. Yampaye inka. By'iki gihugu se. Ewe, ewe, nga kangushakira Devo. Agacucu kari he? Zana, zana agatebe. Yampaye inka data. Ibyo ni biki uzanye? Zanye ibirayi. Ndakurahiye. Mu gishwati. Ndakurahiye, ako kagaruka karimo iki? Ni amavuta ni? Ubushera pe. Ndakurahiye. Ewe gadate we. Kanzana agatebe usutaraye aho ngaho. Dava aka kagacucu manese nico we. Muzana agatebe kako ndakazanye kuno gahwina hwina. Shira hariya intebe, gira vuba. Muhereze intebe, shira hariya. Uri kureba iki mwa? Uyu ni Devota. Ni we nyine. Ariko agashabuka nanze ngira ari ryawe wararigabanyije. Mbana n'ibiraya hano. Umuheruka angana nk'agashaje, ubu yabaye ikimbyeyi do, cyaradiri, cyarariye, cyarahaze. Aya ni amabuno. Gashabu. Uracyagira irari mwa? Aha. No kuganira abo Ma inka data. Anane ku musozi gahambirwa. Amakuru ki se? Komera. Komera cyane, turaho. Utwibutse uteze ko mbona nta bishundu ufite kandi umugore yigwa kunyuka Uramenye ako kantu ni kabi. Cyangwa mu mugongo hari ibyahurudutse. Kankubwire gashabuka. Oya. Irari niryo rituma baguhondana n'ubu ndiko nukurarembo. Mfite umugore. Sinakurikira. Akugeze he? Eh, mama Niyo yangu. mugurisha namutana. Ahambere kandi sha nutitonda iyo mu mugongo ntibahamaze, amaguru baraje bayaca n'ibyo binyuze byawe wagira ngo ndebera. Ariko izo nkweto waziguze he? Aha. Ma inka data, turashize none. Izo nkweto waziguze ko wagira ngo waziguze ariko ari umweru? Iyi nkweto nayikuye mu bigogo. Ayi yewe, nibyo rwose, wagira ziriho amase, ndakurahiye, ziriho amase, ni ukuri kw'Imana. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza, nge ndaho. Ahubwo amakuru y'iminsi, umugore wawe kaje bundi numvishe ari kudihagura nkahita nkupa, byarangiye bite? Umugore we sinjya, arananiye pe. Ariko ni iby'iki gihugu ngo sinjya gusa. Ntabwo ari wowe gusa, abagabo hano hanze bari kubamanikisha amaguru uko bwije n'uko bukeye. Nakurahiye, umuntu wese washatse afite ikibazo. Nubwo ari rw'Imana ampaye inka, ibi ni ibirayi uzanye? Ni ibirayi pe. Ampaye inka Aho da. mutuye namwe namwishe ngo mufite inzara. Nta nzara dufite agahambirwa. Mucaremo amasaha. Ndi kubona ahubwo uzanye n'agashera. Nzanye agashera, tugomba kunywa ko mu rugo. Nako wenze se nak'abaturanyi? Ako nakenze, ariko harimo n'amasaka y'umuturanyi. Nahaba banyukira ntimumenye ngo byagenze bite. Abo ni barakurangije pe. Iyo ubanza ukampa. Ni indami. Ma inka data, turashize none. Karengetse pe. Karengetse cyane, karengetse. Ako karagutunga. Karengenda nawe ngize umuhawe utabukumaye mama, genda, twarabamenye. Nabonye ko Twarabamenye nyawe. tugasangira. Inkwaye ntonye amagambo. Aha. Urabusobanura aho umugore wawe ahantu wanyweye ubwo bushera. Uramenye Mpereza ako kantu ni kabi. kakamara. Umugore wanjye sinjya nkunda kumenya ko nta nubwo azi ko ndaha. Cyangwa waguze moto. Oya, kiriya ni ikigare cya Devota, ngo ni ikimuriro, ngo gitwarwa n'umuriro. Gitwarwa n'umuriro. Kimaze kumugarika ko. Ubu natinyuka. Genda utware. Nike. Genda utware. Ubwo wasanga ari icy'abaturanyi. Genda utware turebe. Ucunge kitagwa nyokomwa, dore watwaye byinshi. Eguka igura neza se, dore ni nka moto najya ntiwize motora. Twara urebe niba ukibasha, urebe neza kitagukura amenyo mwa amaye gikora giturukumbaza. Uramenye ako Watwaye. kantu ni kabi. Devo tamuretse gafite ibyari. Twara niba ntumbwiye ngo uzi gutwara moto. Ako gashabuka yabaye ati undebere, undebere, undebere mambo. Nakubwiye, ushaka kongera inkovu. Ndacyawutashye. Oh, ushaka kongera inkovu, umugore arakwabiza, ushaka kongera inkovu. Nongeye mu gisebe, ntabwo rikora. Ntirikugaritse se? Nakubwiye ko mugira amatwi mudakoresha. Ariko rirakarishye. Birakarishye. Biriya bintu Nawe ntijya jyaho. bishobora. Kada kuva yakigura nkaba nacyura umuhungu wa Gatanazi. Reka, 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 njye sinyanyibasha. Amakuru ya so? Baho Gatanazi rero ubu nta cyahindutse, aracyari umujura mu ntoki z'abandi. Ubu nizo Barakiba ingurube se? Turi hano. Oya, bamufatiye mu ntoki z'abandi. Ni indambi. Tuvugana ndi kwishyura intoki. Z'ingurube se cyangwa? Intoki z'ingurube. Ako gashabu waje wanyweye ibiki? Ntabwo ari intoki z'ingurube, umuhungu we. Nese ntubyibuka kera tuyakuragira tukaragira inka mu mirima y'abandi? Ayo yose ni amahano umuntu aba yarakoze kera atakwibuka ukuntu. Ahubwo ngubu twagize mu gihugu cyose kitari mu bujura. Hano iyo bagufashe nawe urabizi, ni ukuguha nyoko. Ubwo tutazi tuba dukora iki? None tuba tukiri abashumba b'ihene. Twaraziragiye. Twaraziragiye. Mu bigorigori bya Ferigisi. Twarazira mbego maresi. Uriya muhungu, uzi uriya muhungu ukuntu abaye mukire? Ariko uramwohereza. Uriya muhungu abaye mukire. Kubera imirimo itatu. Usigaye akodesha, abaye umupangayi. Kubera imirimo itatu. Ngo iki? Kubera imirimo itatu. Imirimo itatu se uyifashe neza, uretse nkawe watuyigurisha ukayinywera, uzi ngo abandi ntibayibyaza umusaruro? Erega nubwo twe turi miririmbiri, hari abazi ubwenge, hari abazi ubwenge. Yaragiye iriya mirima ye arahinga, areza ibirayi, areza ibishyimbo. Ubu tuvugana ari gukodesha amazu hariya ngo muri za hariya za Karongi, i Karongi. Karongi yagiye mu majyepfo. Ni mu majyaruguru. Ayiwe. Cyarabyibagiwe. Mperukaho kera pe. Uherukaho kera, nibyo. Mbese imyaka tumaze hano, nubwo atari mike, nubwo ari mike, ugira ngo ntabwo ari myinshi? Ubwo ari iterambere. Ni iterambere. Ubwo ko ngutiye ibirayi kandi bahagaritse, tugabe kabiri. Ndego, tambuka ubyinjize. Ntabwo n'agafuka. Umva, wabintuye, ntabwo ubisubizayo. Tugabane. Ubwo oya, tugabane kandi wantuye. Ako mugabo ni uyu mugabo. Sinagutunguye se? Kuntungura se bivuze iki? Bivuze ngo ibyo wazanye tubigabane? Oya. Supa supe. Ariko uyu mugabo ra, Devo, tambuka hano sha, cyangwa nze gukwesha abantu aho ngaho kakanara. Tambuka ku mpamvu. Sha, nuko nagize isoni, ntabwo byari ibyawe. Nta nkokihuka rero. Enda jyana mu nzu. Yahaye. Byaba byiza. Utaha Bite? mone. Byaba byiza. Urabona, ariko buriya ujya ubyibuka igihe twiganaga muri primaire, noneho twaba twigana maze mukanyoshya ngo ninteretse umukobwa w'abandi? Murabyibuka? Ubona cya gihungu cya nuza cya ni cya kubitiro, ni cyande, ni cya Muhire. Muhire. Cya gino cya Muhire. Nuko rero urabyibukwa cyangwa ngo usubiriremo? Ako yakwicayeho. Aya, buriya ni ibigaga byakuye, ntabwo wayibuka iyo nkuru ukuntu byagenze, ntabwo ubyibuka igihe twari twicaye mu shuri. Tugenda byibuka twari turi mu isomo, niba ari iry'ubuvanganzo mama, niba ari ibiki, ibyo nibuka ni ibyo. Byo gusenga. Yego, kera tukicara ku budebe. Nuko ukuntu byagenze rero, ubu ntabwo ubyibuka. Ndabyibuka. Wa Wicaye inyuma. Wa mukobwa nakundaga, wa mukobwa, nuko ntabwo nkwandike. Bamwitaga Divine. Oya, ntabwo ari Divine, ni Murorunkware, ni umuhungu ajya yibuka. Umwe w'akaregera. Yego, yari ameze nk'ihene, nka za hene za hano. Ugutwi nkahita ntangara. Noneho rero ukuntu byagenze, uriya mukobwa naramukundaga cyane, naramukundaga cyane. Nuko biba biranyoheje ngo nimwandikire agapapuro rero, ngo nimwandikire agapapuro. Niba ubundi biriya byabayeho wari wasinziye, wowe nta n'amakuru ufite, wari wasinziriye ku ntebe. Icyo gihe hari harimo twari turi kwiga ubuvanganzo kandi wari wasinziye. Rero ukuntu byagenze, nyuma baranyoheje we na cya gihugu cya Rukara, Muhire, na cya gihugu cyo kwa Rukara, baba baranyoheje ngo ninandikire ngo agapapuro, ngo ngire ngashyire ngo mu kayi rye. Uburanditse. Ngo nanditse, narumva ukuntu byagenze rero. None mwarimu yari yatubwiye ngo muzibe, ngo ndi mu kibaho, ngo ndi kwandika, ngo umuntu ndabona ari kwandika arambwira ikintu ari kwandika, umuntu ndabona ari kuvuga arambwira ari kubwejagura. Nuko mba mfashe agakaramu ndanditse, abandi bari gusobanura ku kibaho. Nawe wari wasinziye, wagonnye, sinzi impamvu batanakubonye. Nuko mba mfashe agapapuro ndanditse ngo umuhungu wa Gatanazi rwose, ngo ndagukunda, ariko mare ngo ndagukunda, umutima ngo warashize, ntumva. Nuko Ubute ya mito. mba ya mitoma ya kera ndakanditse. Maze gukandika, nuko sinzi ukuntu wa mukobwa umwarimu yagize utya abankubise Aba ijisho. arashoboye. Aravuga ati: "Umuhungu wa Gatanazi, uri kwandika iki?" Zakayora ni Zakayo. Ntabwo ari Zakayo. Aba aravuga ati: "Umuhungu wa Gatanazi, uri kwandika iki?" None nanjye ukuntu ni ikigoryi, nkimara kumwumva mpita mfata agapapuro ndagaca. Buriya mwamenye amakuru nyuma, mwamenye amakuru nyuma. Nuko maze kugaca rero mba ngatereye hasi kundi kirimo arimo. Nuko mwarimu abaraje, aragafasha, aragateranya. Si amaze kugateranya, ati: "Umuhungu wa Gatanazi ninde? Nahaguruke." Oya, babaje ku mukobwa Murorunkware, haguruka. Aba arahagurutse ngo mba: "Umuhungu wa Gatanazi, haguruka." Ndavuga ntiyamaye inka. Nanjye bwa bwoba bwanjye rero, aho kugira ngo mpaguruke, mbagiye munsi y'intebe ndayikamase. Kimwe kari. Mbafashe intebe ndayikamata. Umuhungu wa Gatanazi ngo haguruka, ndanga mfata intebe. Umukobwa bamujyana imbere. Ati ngo none ngo ni iki, ngo ko mumpagurukije? Baba bafashe agapapuro, baratangiye barasoma. Ati ngo, ati rero ngo umuhungu wa Gatanazi ngo yanditse ngo aragukunda, ngo ehe. Kuva uwo munsi Kaba kuva karashoboye. mwayobe impamvu namaze icyumweru cyose neza ku ishuri, namaze icyumweru cyose ni mu matarasi. Naragiye ngakarota, bazi ngo nagiye kuje ngakarota. Rero umva ukuntu byagenze. Nyuma nari nicaye ndi kwumvira radiyo saa 7 saa 1 zigeze z'amakuru ya saa 1. Nuko nicaye ndi kwumvira radiyo, mbona umukobwa araje. Iwanyu. Iwacu. Ati murama asanze mama, asanga na Gatanazi ngaje kundega. Kuri ka gapapuro. Ngaje kundega ngo umungu wanyu ngajya ntereta. Kera gutereta umukobwa abandi byari icyaha. Igikomere. Yewe we! Gatanazi ntabwo yari Ndakubwiye ngo uwo yaranyweye urwagwa, naraye manitse amaguru, naraye manitse amaguru. Akuri. Ibyo birarangiye rero, ibyo birarangiye. Urabyibuka cyagiye wowe wasibiye, njye nkimuka, nkajya nkimuka nkajya Hano hano dushije menshi. Itonde, ukimuka igihe wagiye mu wa kane, mu wa gatanu, kuko hari hasigaye hari buri cyumweru kimwe ngo tujye mu mafungo, dufunge amashuri. Twamaze gufunga rero, nta mwaka nta mezi 2 yari ashize. Tuba turi moto. Uzi ibintu byabaye? Ndabyibuka, icyo gihe hari saa 8, tugiye gusubira ku ishuri. Noneho tugiye gusubira ku ishuri, ndagenda ngiye mu rugo. Mu rugo nasanze batatetse, inzu yari ifunze, inzara ari yose, saa 8 ngiye gusubira ku ishuri. Ndavuga nti: "Rero aho gusubira ku ishuri nta kintu ndiye, kangira ute? Kanjye kubaza abaturanyi niba nta rufunguzo babasigiye." Singiye kubabaza ubu baturanyi twa duturanye, ngo nsanga ngo babasigiye inkono y'ibishyimbo birimo ibijumba, ngo bari gutogosayo. Ndavuga nti: "Rero kugira njye ku ishuri ntariye, mfata ikijumba ngikubita he? Mu mufuka." Sinikojeje mu nzu ngiye kunywa amazi mu baturanyi, nsanga bafite sosoma, nyikubita hehe? Mu mufuka. Umva, ibyo ntabwo birangiye, ibyo ntabwo birangiye. Noneho njye nyimuka njye mu wa gatanu, nimukanye nawe mukobwa, ubwo ndacyamukunda, ndacyamukunda, murarunkwere. Nuko sinimutse, nako singiye ku ishuri, ndamanutse. Ubwo nari nakerewe. Na cya kijumba? Itonde, na cya kijumba mu mufuka, na sosoma mu mufuka. Nuko mu mufuka mba ndamanutse. Rero maze kugerayo nsanga binjiye, kandi kuba woga wasi wakerewe n'iminota 2, nawe urabizi za nkoni za ntuza za gakwerere. Niyo mpamvu. Niwe wari uri kwigisha, ari kwigisha ngo social studies, urazibuka? Nuko ndakumanze, maze gukomanga ati: "He, sasa umuhungu wa Gatanazi, guhora ukererwa uyu munsi urambeshyeje." Kuko nahoraga mbeshya ngo mu rugo iwacu murasanze hafunze, bakambabarira. Urongera umbwire ngo iwanyu wasanze hafunze, kwa kundi bavuga ngo umwana murizi ngo ntakizwe intozi. Nasanze hakinze, ariko mbimubwiye aranga kubyemera ko nari nsanzwe mbibeshya. Ikinyoma cyari cyamenye. Cyari cyaramenyekanye. Nuko rero ukuntu byagenze, aba arambwira ati: "Rero kubera ko wakerewe, ugiye kumanika amaguru." Waramanitse. Byibuke mfite ikijumba mu mufuka. Na ya sosoma. Na sosoma. Umuhungu wa Gatarazitse ngiye kumanika amaguru, ndagiye nkubise akaguru ka mbere hejuru. Nkubise akaguru ka mbere hejuru, mpita byibuka mu kandi kaguru ko harimo sosoma n'ikijumba. Nuko none umwarimu akazabona se kuba umuntu atari kumanika akaguru, byagenze bite? Manika abuzana inkoni, abakubise hano. Ndavuga ati: "Yampaye nka data." Byakomeye. Byakomeye, mba nzamuye ukuguru. Noneho njye sinzi ukuntu byaje mu bwenge, ndavuga nti: "Rero wenda nindamuka mfonsheje ntabwo bimanuka." Naho kumbe bihaye iki? Bihaye inzira, bihaye inzira. None ukuntu uri ikiwerewere, mba ndafonsheje, simanitse ukuguru. Nkimanika ukuguru, nkumva uruntu ruturutse mu mugongo no ku mutwe ngo po. Ubwo ni cya kijumba. Ni cya kijumba, mwana mama. No, ngo ni cya kijumba. Ikijumba kimaze guruduka, abanyeshuri bose ngo yampaye inka. Noneho njyewe nahagurutse ntari kugira ute, ntari kureba abanyeshuri bari guseka. Aho kwireba cya kijumba. Nahagurutse ari kubitije kuri murarunkwere twari tukigana. Mwari mukigana? Ndebe niba ari gushinyika nawe, kuko numvishe mbabaye. Nkubise amaso mbona umwana yari afite impingikanye, mbona iryinyo rimwe riri kureba hano n'irindi hariya. Cyarisekaga neza gusa nubwo cyari gifite ibihengekanye. Akagera mu kanwa h'umukara. Cyane. Noneho rero mu gihe bari gushinyika bazi ngo byarangiye, bagiye kubona babona ifu, bagiye kubona babona ifu nayo irahurudutse. Itangiye gutumuka. Iratumutse. None aho umwarimu abera mubi, aho kugira ngo amuhagurutse ambwire ngo jya kwicara, aramaguru ngo: "Fata cya kijumba ngo ukirire imbere y'abanyeshuri." Ndavuga nti: "Yewe, n'umurozi ntiyaroga atya." Mwari muri ko arameze. Sha, ntabwo uzamwibagirwa. Ejo bundi twahuriye mu bukwe, ejo bundi nari ngiye kumutera jida, nanjye ndahaguruka n'ipfunwe ryinshi, mfata cya kijumba, ndi gukubita amaso wa mwana. Sha, murora unkwere mana. Akureba gugitamira. Mba ndatangiye na gifufuzi, sinye ndagifufuta, nkazandezeho ka gafu. Noneho ka gafu kari kaguye hasi karimo n'ivu. None umva igice cyeshye. Urabyibuka ko kera twigaga mu mashuri y'ibitaka? Y'ibitaka. Babaga bamenye hasi amazi hatose. Arakonda. Ubwo cya kijumba kiriho ibyondo na ya filimi ivanzemo n'utwondo. Sha, nararingira ndi kurya amase, ndakurahiye. Ubwo mu gihe cyo gutaha watashye ute? Natashye ndi kwiruka, ikengeri yakubitaga. Uri hasi. Hafi saa 9, saa 9:30, saa 9, saa 10, hafi saa 10 nasohotse ca batarangije, ndaguruka ndirukanka. Nuko byagenze. Na ibaze guseba inshuro ebyiri, amezi 2 ataranashira imbere y'uwo mukobwa. Ariko nawe warasebye. None wa mukobwa. Ibera ibyo byose birabaye, agize ate? Baba bamuteye inda, bari mu rwinga, navuga na oye. Bamuguteranya inda. Kiba kiradumbaye. Ukakibwira ngo anywa. Ubu tuyaduhura, cyarabyibushye, cyabaye kibi. Baratwiyimye. Umvaga nkubwire, naravuze ati: "Imana ishimwe kuba ntaramushatse." Yaba hari abakobwa baba ari beza bakiri abana, yakura agahita aba nk'igipirimusi kimwe bacuritse. Do inda ntiwamenya kiri mu mugongo. Ni ibiryo byawe. Ntiwamenya aho ikibuno kiri, ikibuno kiri imbere. Ni ibiryo byawe. Ameze nk'abazungu ba hano bajya barya bikajya mu majigo. Rero nuko byagenze wa muhungu we. Gusa. Nuko byagenze, ariko urumva ni inkuru ziba zishekeje, ni inkuru ndende. Twa tunakumburanye. Twari tukumburanye. Amakuru se? Ni sawa cyane, uzi ko nabyibukaga. Ntabwo wabyibukaga se? Ntabwo wabyibukaga. Reka wowe wajyaga uza mu ku ishuri wasinze, banywa ibimogi, watumuye. Erega ntabwo nari mbishoboye. Ntabwo wari ubishoboye, niyo mpamvu naryo ritari gushoboye, niyo mpamvu nawe Ayo birirwa masaha- bakwirukankana bakujugu. Ariko ushaka nkubaza, urabona ko uri muzima, uri jugujugu na diregiteri, jugujugu na diregiteri. Ninde yarwaye na diregiteri? Ninde birukanye ibyumweru 2? Ninde bahaye ukwezi? Amaye gashabo, ubu wari ushobotse mwa. Numvaga ndi gusoreka. Uri gusoreka. Vuga ati: "Ibi byana ko byagenda kose ngo agatereza inda muyobozi y'icyuma." Uyu ninde umpamagaye? Ninde gashabo? Ni umugore wawe. Uretse gato. Halo? Wabamboneye gashabuka? Yego. None ko mbizi ko nta hantu ijya, ntabwo yaba ari iwawe? Arahari, arahari, arahari. None ndamutse mpageze nasanga yashoka yawe? Yashoka iracyahari. Uko mubizi, ndacyari mushyashya muri Amerika. Umunsi uracyari uwa gatatu ndi muri Amerika. Reba, amaze guteka igatata we, mbega isoko!